Yararekuye. Uwashaka ikintu yamuteranyaho n'abategetsi. Ariko namwe murashyengaye. Ubwo se ko ari i Burayi, wamumeshyira ko yohereza imbunda rwihishwa zikagurishwa? Ntiwamucisha mu ryorasha nta mwanya ari kuzajyamo, nayo bakayegukana, nanjye nkibonera ubaruta. Siko twari dukerewe, ahubwo indege yahageze kare. Gusa ugira ngo uriya mu bazungu benshi hari hagati. Mbega umuntu ukeye! Dore babandi twavuga baragenda bamusanga. Dore baramwegereye, baramufashe. Yabaye birakomeye. Ese koko ibyo mwakinishaga, mwe mwavugaga mwarabikoze? Muragiye dukora ibiki? Oya, ngiye kubivuga. Niba mwarabikoze rwose bamugarure, ni ukuri ngiye kubivuga. Ye Karemi nyamwereka, uvuga ibiki? Byagenze bite se dawe? Harya twari kumwe? Muramenye, reka njye kureba aho bamujyanye. Nikuja yewe, cyangwa kubanza cyabimenya. Sinakubwiye ngo azatumenya, azabimenya. Kubanza rujya. Zirikana. Ariko rero ubaruta, ntugiye inama, banza wajya ureka kujya kureba Sugira uriya. Ariko rero nkubwire, bwana diregite. Ni iki? Umunsi namenye umuntu wamubeshyeye ibyo bintu, ni ukuri ntakora uko nshoboye kose ngo mwicishe, uzangaye. Mu gitondo nibo bamenyesheje ko yari arashwe ashaka gutoroka. Dorere, ibi ni ibiki se muko? Ye muko, cyo rero ndabwira nte ko umukobwa w'abandi nawe apfuye?